Naramutse neza Franzi mazirikana nkizirwa ndahageze wa muhimzi w'igikundiro ruganzu rugangazi rugerero mu mfura mpagaze mu mfuruka y'umuco ni muri wa mwanya amenya amateka n'umuco kuri cano y'umuhimzi w'igikundiro aho twabashiriyemo nanone n'ikiganiro c'ubwenge aho tubamenyera amateka n'amagambo yagiye avugwa n'abanyabwenge. Napoleon yavutse tariki ya 26 z'ukwezi kwa 10 1883 atabaruka ku itariki 8 z'ukwa 11 1970. Yitwa ko ari we mugabo wagiriye abantu inama zerekeye kugutsinda kurusha undi muntu wari we wese mu mateka y'isi abicishije mu gitabo ciwe yise Tekereza ubu mukire cafashije benshi kubahindurira ubuzima kuberekeza mu nzira y'insinzi ni byinshi cyane yavuze byahinduye ubuzima bwa benshi nawe byahindura ubuzima bwawe. Napoleon Bonaparte yaravuze ngo bifata igihe kingana n'igice cy'ubuzima bwawe bwose kugira ngo umenye kuko ubuzima ari umushinga wawe byikorere wenyine udategereje abandi. Woni Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte ijambo rigira kabiri yaravuze ngo ibyo twita cyane ko ari insinzi ni ugutsindwa kwa kwanya gatoyi. Ibyo twita cyane ko ari ugutsindwa cyangwa byitwa insinzwi ngo ni ugutsindwa kwa kanya gatoyi. Napoleon Bonaparte ijambo rya gatatu yaravuze ngo ibyo twibwira ko tutabishobora burya biterwa n'ibyo tuba twarishizemo gusa. Ijambo rya kane Napoleon Bonaparte yaravuze ngo uko utanga byinshi ni nako ibikugarukira biba byinshi. Ijambo rya gatanu Napoleon Bonaparte yaravuze ngo umugabo ukora byinshi kurusha ibyahembwa bidatinze azahembwa menshi kurusha ibyo yakoze. Ijambo rya gatandatu ryavuzwe n'umuhanga Napoleon Bonaparte yaravuze ngo ibikorwa by'indashikirwa byose umuntu yageraho mu buzima n'ubukire bwose yagira byose bifata bitangirira ku gitekerezo. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose wageraho cyangwa byinshi wakoraho bihera ku gitekerezo. Ijambo rya karindwi ryavuzwe n'umuhanga cyangwa se umunyamateka uzwi cyane Napoleon Bonaparte yaravuze ijambo rya karindwi yaravuze ngo nimba waravuze ibyo wifuza kugeraho igihe kirekire uracafite umwanya wo guceceka ntuvuge ahubwo utangire kubivugisha ibikorwa. Ijambo rya munani ryavuzwe n'umuherwe cyangwa se umunyamateka Napoleon Bonaparte yaravuze ngo kwihangana guhozaho no gukora ukabira ibyuya n'ibyahuza bikarema n'ibyihuza bizarema insinzi. Ndasubiramo, yaravuze ngo kwihangana guhozaho no gukora ukabira ibyuya n'ibyihuza bizarema insinzi tegereza cyangwa se combinaison for success. Ijambo rya cyenda ryavuzwe na Napoleon Bonaparte yaravuze ngo mbwira uko ukoresha igihe cyawe mfabusa n'uko ukoresha amafaranga yawe naje mfite nkubwira aho uzaba uri n'icyo uzaba uri cyo mu myaka icumi uvuye nona. Ijambo ryavuzwe n'umuherwe Napoleon Bonaparte yaravuze ngo nta n'umwe witeguriye ikintu kugeza ubwo yizeye ko yagikora. Arongera aravuga ngo iteka uje uhora utekereza icyo uri bukurikizeho. Ijambo rigira ka 20 tugeze ku ngingo ya 24 yaravuze ngo niba utokora ibintu bihambaye kora ibiciriritse mu buryo buhambaye. Yaravuze ngo ntugatume ubwonko bwawe buhora gutekereza ibyo utifuza mu buzima ahubwo uja buhora gutekereza icyo wifuza mu buzima bwawe nibwo uzakigera. Napoleon Bonaparte yaravuze ngo uje uzirikana ko nta na kimwe cakugeza ku nsinzi uretse wowe wenyine ubwawe. Arongera aravuga ngo tunganya umugambi w'ico gukora unite ukora waba witeguye cyangwa se utiteguye yita ushire hitushira mu ngiro. Arongera aravuga ngo abantu bamwe barota gukira abandi bagaharanira
bagakora baharanira gukira. Arongera aravuga ngo ibikorwa nibyo bipimo by'ubuhanga by'ukuri. Arongera aravuga ngo ibibitse mu ntekerezo zawe nibyo bihinduka bikaba ubuzima bwawe. Aravuga ngo ibitekerezo biba bibi n'ibyiza ntibyarwanira mu bwonko bw'umuntu icyarimwe. Ndasubiramo, yaravuze ngo ibitekerezo bibi n'ibyiza ntibyarwanira mu bwonko bw'umuntu icyarimwe. Arongera aravuga ngo gumisha ifoto yawe, wagerageza kuzo wifuza mu ntekerezo, ubundi ukore, uyigana uzayigeraho. Arongera aravuga ngo kwizera mu bikorwa by'ubutwari birema intwari. Arongera aravuga ngo ntukabwire isi ibyo wakora, yereka ahubwo ibyo uri gukora. Ntukabwire isi ibyo wakora, ahubwo wayereka wowe ibyo uri gukora. Napoleon Bonaparte, umunyamateka, umugabo wanditse w'umuhanga cyane igitabo gikomeye, yaravuze ngo icyifuzo giherekejwe n'icyizere biziko nta jambo ribaho ryitwa ntibishoboka. Icyifuzo giherekejwe n'icyizere ngo byo biziko nta jambo ribaho ngo ntibishoboka. Arongera aravuga ngo ibikorwa nibyo bipimo by'ubuhanga by'ukuri. Ibikorwa nibyo bipimo by'ubuhanga by'ukuri. Aravuga ngo ufite ubushobozi muri wowe bwo gutekereza inzira yawe yakuvana cyangwa se yakujana mu kintu icyo ari cyo cyose cyiza cyangwa se kibi. Nzaba mbikora ni umuco mubi wo gushira ibyo wagakoze uyu munsi ukabyimurira ejo. Ubicyo utekereza ko uzabacu tanga mbere yuko uhabwa. Wabikora niba wizera ko wabishobora. Kwizera mu bikorwa by'ubutwari birema intwari. Abantu bamwe barota gukira, abandi bagahaguruka bakabiharanira. Napoleon Bonaparte. Abantu benshi batsindwa biterwa no kubura imbaraga zo kurema imigambi mishya yo kuzibura icyuho iyo ngiyo iba yangiritse. Tekereza kabiri mbere yuko uvuga, kubera kuko amagambo yawe azatera urubuto rwo gutsinda cyangwa se gutsindwa mu bwonko bw'uwo uri kubwira. Tekereza kabiri mbere yuko uvuga, kubera ko amagambo yawe azatera urubuto rwo gutsinda cyangwa gutsindwa mu bwonko bw'uwo ugiye kubwira. Niba uva ku izima mbere yuko ugera ku ntego zawe witwa uva ku izima. Uva ku izima ntaje atsinda, ahubwo utsinda ntaje ava ku izima. Panga akazi kawe, ubundi ukore ibyo wapanze. Nzaba mbikora ni umuco mubi wo gushira ibyo wagakoze uyu munsi ukabyimurira ejo. Hari ikintu kimwe uwifuza intsinzi agomba kuba afite, ari cyo kuba afite intege ihamye ubumenyi kuco yifuza gutsinda kandi akagira inyota ihambaye yo kukigera. Ibyo ukeneye byose mu buzima byibera muri imagination zawe. Imagination zawe ni intambara iba iri mu mitekereze ifite ubushobozi bwo guhindura izo mbaraga z'ibitekerezo n'ubukire n'ibikorwa by'indashikirwa zawe. Ufite ubwonko bwawe ku giti cyawe, bukoreshe ugere kuco wifuza wihitiyemo. Niba utabona ubukire mu bitekerezo byawe, ntuzanabona kuri banke account yawe. Intsinzi iteka ishobokera wa muntu utajuva ku izima. Shira intege zawe mu bwonko zishikamemo, maze urebe ngo isi irihutira kukuva mu nzira ngo witambukire. Gukira gutsinda ni byiza ku myaka waba ufite iyo ari yo yose, ariko iyo ubibonye hakiri kare, nanone nawe ubona igihe kirekire cyo kuzishimira. Ni ukuri koko watsinda neza cyane ubikesheje gufata abandi gutsinda. Nutitsinda ubwawe n'abandi bizakugora kubayobora. Napoleon Bonaparte. Abantu benshi bakomeye bageze ku bukire ku ntsinzi intambwe imwe inyuma y'intsinzi rikomeye.
ibitekerezo byacu bibatwa nibyo duhora dutekereza kurusha ibindi. Ibyo dutekereza kurusha ibindi nibyo bigena icyo tuzabacu. Iyo ibyo ushaka ubishaka cyane, wiremamo imbaraga zidasanzwe zo kubigeraho. Intego n'inzozi zifite igihe zirangirira. Amahirwe kenshi azira mu buryo twita umwuka cyangwa se gutsindwa. Uko ukoresha ibitekerezo bikurimo nibyo bigena icyo uzabacu. Gutsinda bisanga uwabiharaniye. Nta mipaka y'ibitekerezo ibaho keretse iyo twe twishiriraho. Yaba gukira cyangwa se gukena, byose bibyarwa n'ibitekerezo by'umuntu. Nta mugabo ufite amahirwe yo kwishimira insinzi byiteka kugeza igihe atangiye kurebera mu ndorerwamo impamvu y'ukuri yamuteye amakosa yakoze. Abantu benshi bakomeye bageze ku bukire ku nsinzi intambwe imwe ni nyuma yo kubimenya. Niba uyoboye icyerekezo cawe, wanayobora ibigukikije ugatuma ubuzima bwawe buba uko bwifuza kubaho. Shakira kampani yawe abantu batuma utekereza, ukanakora uwubake ubuzima wifuza. Bikore nonaha. Guhora wongera ubumenyi utareka ni inzira igana ku ntsinzi. Witegereze igihe ntikizagera, tangiraho uri, kuzo ufite ukoreshe, kuko ibyiza birushijeho uzabibonera mu rugendo uzaba uteganya. Imitekerereze ihamye ihora ishaka inzira ibintu byagakozwemo, naho upfuye igashaka uburyo bizakurwa. Burya ntawe udatsindwa, ariko bishobora kukubera nk'ikiraro kizakwambura cyangwa se kikakubera urukuta rukubuza gutambuka. Byose biterwa n'ico uba wishizemo mu mutwe wawe. Urwango rugeze ku ntsinzi ntiruba rushagawe hejuru. Ubwoba ntaco burico uretse gusa kubuha umwanya mu ntekerezo zawe. Imbaraga no gukura bituruka gusa mu gukoresha imbaraga ugahangana, ntucike intege. Uko ukoresha ibitekerezo bikurimo nibyo bizagena uko uzabaho. Icyo ubwonko bwawe bwifuza kigerwaho. Ibikorwa by'indashikirwa kenshi bivukira mu kwitanga, ntibiva mu kwikunda bikabije. Itangiriro ry'ibyo twifuza kugeraho byose bihera gucifuza. Ibi ubishyira mu mutwe kwituza bike biciriritse bizaguha nyine biciriritse, kuko umurimo muke utanga umuriro muke utanga ubushuhe bukeye. Shaka bazakubwira ukuri kuri wowe kubaho, nubwo byakubabaza. Kuzumva gushimwa kuratwa ntibizakuzanira impinduka ukeneye mu buzima bwawe. Mu mutwe kwituza bike biciriritse, mu mutwe wawe kwitoza bike biciriritse bizaguha nyine ibiciriritse, nk'uko umurimo muke utanga ubushuhe bukeye. Shaka bazakubwira ukuri kuri wowe kabone nubwo byakubabaza. Kubyumva cyangwa se gushimwa kuratwa ntibizakuzanira impinduka ukeneye. Ntugatinye abo muhanganye. Jya wibuka ko agapapuro kagera hejuru cyane ari akazamurwa n'umuyaga wa serwakira. Nta na rimwe mu mateka y'isi higeze habaho amahirwe kayubuka umuntu witegura gukora mbere y'uko abona. Ninde wavuze ko utabishoboye? Ubundi se uwo wabivuze ninde wamuhaye ubushobozi bwo kugucira imanza z'uko wowe ntacu uzashobora? Igitera agahinda gakabije kayogoje isi ni umuco mubi wateye wo gushaka gusarura kandi utarabibye. Ngayo nguko rero amagambo yuje ubwenge buhambaye yavuzwe n'uyu mugabo Napoleon Bonaparte. Mukomeze mudushigikire, mutange comment na subscribe, dukomeze twige dutere imbere
mu bwonko no mu bikorwa byacu bya buri munsi. Ni muri wa mwanya wamenya amateka n'umuco, aho mwari kumwe na Ruganzu Rugangazi Rugerero, mu mfura mpagaze mu mfuruka y'umuco. Uramenya jewe sinkunda umuce gusuje kunsura no kwakirana umuceri. Uramenya ntukansaba icyeri cyoco n'icyaha, kuko jewe nacunguzwe n'amaraso y'umucunguzi. Kubaha Imana nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujujuka.